ubuyobozi bwaberaho kwirwa gwica abantu mu gitondo bukageza ku mugoro perezida kifungira nawo aho yifungiranye nta uzaho aba nta umuvugisha ayo barataba abantu bagapfa buri munsi bakirwa bakurura imirambo ku street ibyo mu Afrika isanzwe ikosero mu abantu bashobora no kumva ko nakoze ishyano kuvuga ngo navuze ikindi gihugu kiraho ngaho yanayangwa ni diplomasi cyangwa ni politiki ntabwo niko bimeze kuko bidufite niho n'ingaruka twebwe nk'abanyarwanda ku buyobozi ubuyobozi bukirwa bwica abantu imirambo itemba mu nzuzi abantu bari ku mihanda abana bato abagore barangiza ukajya kubihindura politiki politiki y'inyabaki bisa bavuga ko uwateye Uburundi ibibazo nk'ibyo yaturutse hari undi muntu ugiye kubatera ibyo bibazo n'uwaba kwifuriza inabi ahera ku mafuti yawe niyo byaba ari arahandi bituruka biriya byo mu baturanyi hano i Burundi nuwavuga ngo n'u Rwanda rubitera Rwanda waje kubitera umuntu w'umugome mu Rwanda wifurize n'aba Barundi agomba kuba yarahereye ku bubi bw'Abarundi yahereye ku bayobozi b'abibi Burundi bakorera nabi abantu babo wenda nawe abijyamo ikibazo ni icy'abantu bwabo bari bakwiye kuba barize isomo ku byabaye hano bamwe bagezemo n'uruhare mu batemye abantu mu batsembye abantu harimo abantu bavuye hakurya y'umupaka abanyafurika rero turwaye iki
ariko nkuko nababwiye mbere yuko Rwanda ku interesi za Afurika cyangwa akarere tubanze turwanye ku nyungu zacu abanyarwanda tubanze dukumira ikibi kitazadusubiramo twakoze ishyano bihagije ntabwo twakwemera ko hagira ikigaruka ubu perezida avuga abayobozi b'i Burundi bose bihita ko bemera Imana ari abantu b'Imana ndetse bamwe n'abapasiteri Imana bemera ni iyi baba bafite bakora ibyo biyita ko ari n'abantu bemera Imana bafite za Bibiliya birirwa bagendana hari ahantu Bibiliya iyo ariyo yose ifuga yabwira abayobozi kwica abantu babo bibaho Ubumwe uyu munsi turi kuwa gatandatu itariki 11 z'ukwezi kwa 9 umwaka wa 2021 tuje nkuko bisanzwe muri studio za radio Ubumwe kuri wa gatandatu tukaba turi kumwe n'umutumirwa ariwe ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana bwana ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana mwasuhuza abakunzi ba radio Ubumwe mugasuhuza n'abanyarwanda bose muri rusange murakoze cyane kuba wantumiye muri iki kiganiro kandi koko mbanje kuramutsa abanyarwanda bakurikiye iki kiganiro inshuti za radio Ubumwe n'abandi dusanzwe tugisangira muri iki kiganiro ndakeka ko uyu munsi turi kuvuga ku bibazo nanone bifite abanyarwanda benshi cyangwa hafi ya bose akamaro nkabizeza ko ntacyo ndi bwizigameho ibibazo mumbaza niba mbifite ibisubizo ndabitanga byose uko nakabibonye merci murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney nkuko bisanzwe rero iki kiganiro mukaba mwagitegura kandi mugiye kwigezwaho nanjye François Mutuye Mungu mfatanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma uyu munsi rero nkaba nifuje ko tuza kuganira ku ngingo ebyiri mu kiganiro gishize twari twaganiriye n'umutumirwa ku bijyanye n'uriya Ministre Businge wahinduriwe imirimo bakaba baramuhaye kujya kuba ambasaderi mu gihugu cy'Ubwongereza twari twaganiriyeho mbaza umutumirwa icyo bibonaho mu buryo bwa diplomasi icyo bishatse kuvuga gufata umuntu wari ministre ariko abantu batarimo kuvugaho rumwe cyane cyane imiryango mpuzamahanga kubera ubufatanyacyaha mu ishimutwa n'ifungwa rya bwana Paul Rusesabagina twari twabiganiyeho rero mbaza umutumirwa uko arimo kubibona n'uko abona impamvu yaba yarateye Kagame kumwohereza mu Bwongereza ariko twibazaga nimba ataba ari ukugira ngo Kagame atangire gupima cyangwa gutesta bari ya Bwongereza kugira ngo arebe uko bahagaze n'icyo babitekerezaho uyu munsi rero nkaba nongeye kwifuza kubaza umutumirwa ku iki kibazo nanone cya Businge kubera ko twaje kubona ko hari umuryango witwa Lantos Foundation uharanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu nawo wunze mu rya ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana usaba ministre w'ububanyi n'amahanga w'Ubwongereza ko bagomba kwanga iriya demande ya Businge yo kuba umwambasaderi muri cya gihugu cy'Ubwongereza ahubwo bagasaba ko Ubwongereza bwakagombye gutangira gukora iperereza ku byaha nyoko muntu cyangwa kubangamira uburenganzira bwa muntu byaba byarakozwe na Businge cyane cyane ko Businge yaje kugaragara muri kuri televiziyo ya Al Jazeera aho yararimo yemera ko bapanze bagashyira mu bikorwa ishimutwa rya Paul Rusesabagina akaba ari ikintu uyu muryango Lantos Foundation waba waragarutseho ukandika usaba ababongereza ku buryo bukarishye budaciye ku ruhande bavuga bati mugomba kwanga ubusabe bwa Businge ndetse ahubwo mugatangira kumukoraho iperereza mukanamufatira n'ibihano kubera ko ibyo yakoze ari uguhonyora cyangwa ukwangiza
cyangwa ukubangamira uburenganzira bwa muntu. Iki indi ngingo ya kabiri turi ndi buze kuza kubaza ku mutumire nkuko dusanzwe tubizi ni umuvugizi wa Rwanda Bridge Breeders nkaba nayo nifuje ko naza kumubaza aho Rwanda Bridge Breeders uyu munsi ihagaze kugira ngo abanyarwanda barusheho kumenya ibijyanye nayo nuko irimo kubona nayo ibi byose wa mugani nkeka ko bigaruka mu nshingano za Rwanda Bridge Breeders kumenya aho iyi miryango ya za Lantos Foundation nayo ibirimo gusaba nkeka ko ari nabyo nabo baharanira bigaragara ko ari urufatane n'uruhererekane rw'imiryango imo kugumya kugisaba ibihugu by'amahanga gutangira gufatira ibihano kiriya gihugu cy'u Rwanda kubera kwica uburenganzira bwa muntu. Bwana Ambassador Jean Marie Vianney, nkaba nagira ngo dukomezemo cya kiganiro twakoze ubushize kijyanye na Ministre Businge. Nkubaze nti twese twabonye ibaruwa yanditswe na Lantos Foundation yanditswe Ministre w'Ububanyi n'Amahanga ibasaba ko batagomba kwemera ubusabe bwa Businge ahubwo bagomba kumukoraho iperereza bakamufatira n'ibihano. Ibi bintu mwabibonye mute mwabibwira bite abanyarwanda bwa Ambassador? Murakoze cyane. Nk'uko byibukije mu kiganiro twagize ubushize nanjye nayo nabikomojeho mvuga nti Businge urakaza neza, Kagame akutwoherereje kugira ngo turebe natwe ko mbese twaba abagabo nk'uko twigeze kubikora rimwe muri buka igihe cya General Karake Karenzi. Buriya biriya Businge yakoze byibutse gushimuta umuvandimwe wacu Paul Rusesabagina akanabyemerera avuga ati twatanze amafaranga kugira ngo ashimutwe tumuzane hano mu Rwanda. Ni icyaha kinyuranye n'amategeko mpuzamahanga. Ni ukuvuga rero ko ubundi uwagikoze wese ashobora gukurikiranwa. Ntabwo ari abambasaderi. Iyo yaba yabaye ambasaderi bashobora kuvuga bati wenda ntukurikiranwa ariko icyaha wakoze kirenza kamere, taha iwanyu subira iwanyu. Ntibamufunge ariko kubera nyine ko afite ikintu cy'inda cy'ubudakoreka cy'ubudahangarwa. Ariko niba u Rwanda rukaba rubizi ko ibyo bakoze atari byo. Ubwo rero nkaboneraho gushima Fondation Lantos cyane cyane Madamu Dr Katrina Lantos Swett ko niwe uyiyobora. Kuba yaragize igitekerezo imbere yacu twari tukibaza icyo tugiye gukora ariko we afite wenda ubushobozi cyangwa ubwigenge butuma adata igihe cyinshi. Kuba yarahise yandikira Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Ubwongereza avuga ati umuntu babohereje ni rubebe ni rushimusi yarenganije ikiremwa muntu acyambura uburenganzira bwacyo. Ubu ni Paul tuvuga. Ibyo rero bisaba ko ahubwo yarakwiye gufatirwa ibihano. Ni ibaruwa yanditse neza rwose kandi isobanutse. Aravuga ati Paul umuntu w'intwari akije abantu muri 1994 umwaka ushize yarafashwe kandi azira akarengane afatwa ashimuswe. Minisitiri w'ubutabera ariwe Businge nyine niwe wabikoze yaranabyemereye. Ubwo rero turasaba ko icyo cyaha mwebwe nk'igihugu cy'Ubwongereza, igihugu kigendera kuri demokarasi, igihugu gifite ubutabera bukora neza, mukaba mwamukurikirana igihe azaba yageze iwanyu. Ariko kandi ntimwemere no kumuha impapuro zimuhesha ububasha bwo gukora akazi ka ambasaderi mu gihugu cyayo. Irasanga rwose ari barwo nziza kandi akerekana n'ibimenyetso ukuntu uriya nyine Businge yagize uruhare rukomeye mu ishimutwa. Akavuga ukuntu banasabye na Departement d'Etat américain ko bakurikirana icyo kibazo.
twebwe rero nk'abanyarwanda cyane cyane kuko ntawavuga ibyo Madame Katrina Lantos Swett yavuze byose ahubwo twavana mu isomo twebwe tukavuga tutese iteka tuzajya dutegereza ko abanyamahanga aribo batuvugira aribo bakora ibyo twagombye gukora uriya mugabo rwose abantu bari mu Bwongereza bagatangira igikorwa cyo kugira ngo rya jambo kigali bakunda gukoresha ngo bahungeta abanyarwanda twebwe ntabwo tuzatugiye guhungeta inzirakarengane ni umuntu washimuse umunyarwanda tukabigaragaza byaba bishoboka hakaba imyigaragambyo i London n'ahandi hose tukamagana ishyirwa ry'uriya mugabo umwanya ambasaderi mu Bwongereza niyo yaba ari mu Rwanda wenda twavuga tuti mu Rwanda ntabwo kama ashobora kutwemerera kugira icyo tuvuga ariko mu Bwongereza ni hano hafi iruhande rwacu ni muri twe yaje muri twe kugira ngo ndetse natwe dushimutse cyangwa duhungete ku bundi buryo niho hari ikibazo twihute ko Rusesabagina akomoka mu Rwanda ariko ni umubiligi afite ubwenegihugu cy'ububiligi ububiligi rero ni igihugu cy'uburaya n'ubwo haje bya byose ngo ni bya Brexit ariko burya mu byerekeye amategeko ububiligi n'ubwongereza bafitanye ibanga ridahinduka ngo ngo nuko ubwongereza bwavuye muri Union Européenne ni igikorwa cyiza bakoze hariya twebwe abanyarwanda tugomba kugiherekeza haba hari n'ibirego bigomba gutangwa bigatangwa twese tugafatanya tukareba uriya mugabo burya niyo yavuga ngo mfite immunity tuvuge ko bamaze kumwemerera akarahira agaha perezida agaha umwamikazi mu Bwongereza nyine akamuha impapuro zimuhesha ububasha bwo kuba ambasaderi ntabwo twahagararira ngo tugomba gukomeza tugakora tukabashyiraho igitutu mbere rwose yaduhaye ishanse no kugira ngo amagambo twaburaho twajyaga tuburaho tuvugira ibyerekeye cya gikorwa cyo gushimuta Paul Rusesabagina noneho kije hafi yacu ku buryo tuzaba dufite impamvu yo kukivuga n'ubuvugiro naho twakivugira tubwira igihugu dukeka ko kigendera ku mategeko nibwo Bwongereza naho twaba wenda tuduhagarariye ariko ndumva niba hari ibindi bitekerezo waba ukeneye ibisobanuro twabikora François ikibazo nari mfite kubabazaho nababazaga nti nka RBB yo yaba ibitekerezo biki izafata izihe ngingo kuri buriya sabe bwa Businge mu Bwongereza nyine mukanya naravuga ni twebwe abanyarwanda navugaga twe n'imiryango yose dukorana nayo nta RBB ndakeka turi hafi gufata iya mbere natwe tukandikira kiriya gihugu ariko ntabwo ibarwa ntiragenda cyangwa ngo ibe yakozwe twari muzi neza ko twanditse inyandiko zitari nke yo kwishimutwa rya Rusesabagina nka Rwanda Bridge Builders kandi n'abariya nyine bo muri Lantos n'indi miryango yose igerageza gukurikira ikibazo cya Paul Rusesabagina yose turi ya contact turavugana cyangwa se turandikirana haba Lantos haba yewe n'uriya wari perezida kera wambitse Paul Kidari nawe umudari nako nawe twarandikiranye kandi ibyo twari twamugiremo inama ndumva yabikoze ubwo twaba turetse wenda kuvuga ibarwa ya RBB ya Rwanda Bridge Builders itarasohoka iri gutegurwa ntacyo twayivugaho ariko ni igikorwa cya ngombwa kandi ngasaba n'imiryango yose igize RBB n'indi itari muri RBB ariko irengera ikiremwamuntu yose ikaba yahuriza hamwe kuri icyo gikorwa uriya mu ambasaderi bashyizeho mushya akaza azi ko abanyarwanda bamutegereje kandi ko bazamwakirana ubwuzu bw'uko umuhemu atwegereye ko tugera nuko tumubwira nta rwango tumufitiye kuko ni umunyarwanda ashobora kuba n'ibyo yakoze abikoreye amategeko kuko mu Rwanda ministre burya tukibeshya ngo afite ubushobozi bwinshi
iyo yakoze yabitegetswe na Perezida wa Repubulika Paul Kagame na sisteme yabo n'agatsiko kabo n'ibintu bakora ku mategeko ariko nawe rero ukuntu yabivugaga wumvaga ari ikintu ashishikajwe kurangiza neza ko asa n'uvuga ati ni inshingano yacu nta kundi twari kugenda ibyo nibyo bigomba kugaragaza ko ibyo bintu bigomba kurangira ko nta munyarwanda ugomba guhohotera undi kumushimuta kumwica cyane cyane iyo ntacyo yabatwaye kibi ndetse navuga ati baturetse tukiberaho mu bihugu twahunze ko kera nta bigeze basanga Uganda ngo ajya kubicirayo ko nta wasanze muri Congo ajya kuba irasaba ko nta wasanze muri Tanzania ko nta wasanze mu Burundi batuje impunzi bakaziha amahoro ahubwo bakiburyo impunzi zatahuka mu mahoro nibwo butumwa dufite ntabwo butumwa bashaka kugira ngo dufatane mu ijosi nibitonde nibitonde bamenye ko u Rwanda atari urwabo hari benshi babarega ko bitwara nk'abakoloni nibagerageze guhindura imyitwarire imyifatire abanyarwanda babafate bavuga bati abanyarwanda nkatwe ntabwo turi abanyamahanga bo kuza gukoroniza no gukandamiza abanyarwanda icyo gihe twazabana mu mahoro twazabana twazagira umubano mwiza nk'abanyarwanda ariko rero igihe bazakomeza kujya bahohotera abantu biriya ni nabyo bizana intambara nibyo bizana ibibera mu bihugu bimwe na bimwe ugasanga abantu nabo batarahindukiye bagatangira kwihorera kuri ba ambasaderi cyangwa ku bakozi b'u Rwanda mu mahanga ibyo rero ntabwo ari ibintu twashyigikira ntabwo tubyifuza turakoze murakoze bwana ambasaderi ariko sinagenda ntakubajije iki kintu turebye ukuntu Kagame yarebye akabona ko uko bizagenda kose twabonye ko hari abantu nka batatu cyangwa bane mu burere abategetsi bagize uruhare mu gushimuta Rusesabagina baba hari imiryango yasabye Leta ya Amerika ko bafatirwa ibihano none tukaba tubona afata Businge akamwohereza mu Bwongereza ntabwo ari nka bya bindi twigeze kubona ubwo yoherezaga Rosa Kabuye i Burayi agafatirwayo cyangwa yohereza Karenzi Kareke agafatirwayo ntabwo yaba yoherereje Businge kugira ngo apime ikirere arebe icyo ibihugu by'i Burayi ingufu cyangwa mu buryo bwa diplomasi uko ahagaze kugira ngo arebe apime ikirere buriya siko mwe mubibona nyenye kako ishobora kuba atari byo kubera ko Rosa Kabuye bamwohereza mu Faransa burya ni ibintu byabanje kwigwa Rosa Kabuye yari kuri lisite y'abantu bari bakurikiranywe mu iyicwa rya Perezida Habyarimana nabo bari hamwe mu ndege ku itariki ya gatandatu ukwa kane 1994 umucamanza w'Ubufaransa yari yamushyize kuri lisite ku rutonde rw'abantu bari bafite manda international yo gukurikirana ukuba rero ko kumwohereza mu menyo ya rubamba babizi kandi baragambanye n'abategetsi bamwe na bamwe mu Faransa nka Bernard Kouchner bavuga bati nimumwohereza afatwe noneho namara gufatwa tuzamenya ibiri muri dosi ibyo barabikoze kandi byarabahiriye kuko bari barahiye ubwoba rwose bakoze ikintu cyabagejeje ku cyo bashakaga ubwo rero Businge we ntabwo ubucamanza buramukurikirana ni ukuvuga ko niyo yaza kuriya nta kirego kigize kimu nta wigeze amurega ntabwo Abongereza bavuga ngo reka tumufate cyangwa iki kandi ubucamanza bw'Ubwongereza butarigeze bumukurikirana niho mbona bidahwanye n'ibya Rosa Kabuye ntabwo bapfa kumufata ngo tuzi ko washimuse keretse habaye ikirego n'ubundi ntabwo ubwabo ndakeka batafata initiative yo kumukurikirana ntawe wamureze nicyo gituma nyine iriya mbarwa ya Lantos ifite akamaro gakomeye kadasanzwe ishobora gutuma nyine processus yo kuba yakurikiranwa yatangira ko yatangira nuko mbibona François ndimo nibaza mu gihe cyahise
hari ukuntu Kagame yakunda gukina ya makarita mu gihe cyahise turibuka abantu bari mu ambasade yo muri South Africa muri Afrika y'Epfo bari ya bose bagize uruhare mu iraswa rya Patrick Karegeya n'iraswa rya General Kayumba baraje bose babajyana muri ambasade yo muri Mozambique hafi ya South Africa. None nkabona nibaze nti Ubusingye nawe ubufasha uri mu bufatanya cyaha bwo gushimuta Rusesabagina nawe ukabawuzanye mu marembo y'Uburayi ntabwo yaba ari metode imwe Kagame arimo kwapurika perezida abatavuga rumwe nawe mu makeke biriya bishobora cyakora kuko kutubera intangarugero rw'ubushobozi cyangwa y'ubugabo bw'igihugu ahubwo cyitwa Ububiligi kuko uriya muntu washimuswe Paul ni Umubiligi kandi mwibuke ko yakeka byarabaye bariya bashimuswe cyane cyane wa mu pastori ndumva umuryango wa Paul waramureze ni Ububiligi akaba yararezwe gushimuta kandi rero niba uriya Minisitiri Businge ari wamuhaye amafaranga ati dufashe dushimute Rusesabagina ni ukuvuga ko ahoho mu Bubiligi abavoka ba Rusesabagina babishatse aravuga bati dore wa wundi watanze amafaranga uwo twareze uriya ni wo muhari ubushobozi bwo kugira ngo ashimute Rusesabagina uwakurura akagozi aganisha aho ngaho turabivuga kuri radio ariko rero ntacyo bihinduraho kuko nabo barabizi bazi ko Businge yashimuse Rusesabagina akoresheje uburyo bwa leta azi ko uriya mupastori w'umurundi Rwanda yarezwe aho ngaho rero Ababiligi babaye abagabo bakavuga bati ubucamanza bwacu bukeneye gukomeza akazi kabwo bakareba hariya mu Bwongereza bavuga bati wa wundi umufatanyacyaha cyangwa se watanze itegeko ryo gushimuta yahageze icyo gihe ndumva byagira akamaro ariko Ubwongereza si bwo bwafata initiative kuko mu by'ukuri nta intere babifitemo direct ariko ubwo Lantos yabandikiye natwe wenda tukazongera tugahondaho gato bishobora kugira akamaro muri rusange bishobora kugira akamaro ya murakoze bwana ambasaderi ingingo ya kabiri nagira ngo mutuganirizeho niyijyanye na Rwanda Bridge Builders RBB hari amakuru twabonye noneho nkabana nifuje vuga nti abanyarwanda ibyo byose hari ibyo batasobanukiwemo cyane cyane ko hari ibarwa twabonye abanyarwanda bose babonye ukabona ko bayisobanura cyangwa bayinterpreta mu buryo butandukanye nkaba nari nivuje kuvuga nti ntamwe nk'umuvugizi wa Rwanda Builders murashobora kugira icyo mubwira abanyarwanda cyane cyane ko RBB ari igisubizo ku banyarwanda niyo mpamvu ikivuzweho cyose uko byagenda kose abanyarwanda baba bakeneye kubona ibisobanuro kugira ngo bamenye aho ihagaze hari icyahindutse se cyangwa hari ikiyongeyeho nkabona nifuje ko mwasobanurira ku banyarwanda nimba koko inkuru babonye ari impamo n'icyo mwaba mubitekerezaho bwa ambasaderi Jean Marie Vianney ni ukuza kumbabarira kuko ntari bwinjire mu ngingo ziri mu ibarwa umuvandimwe wacu Jibere mwene data yashyize ahagaragara icyo navuga gusa ni uko rwose tugomba kwiga kubwizanya ukuri ndagira ngo mbwire abanyamuryango ba RBB ni ukuvuga urwego nyunguranabitekerezo ruhuriyemo n'amashyaka ya politiki atavuga rumwe na leta hiyongereyeho n'imiryango yigenga ya sosiyete sivile nyarwanda ikorera mu mahanga nagira ngo menyeshe abatari babizi ko iriya barwa natwe twayibonye dutyo ntabwo bwana mwene data yigeze atubwira ati ngiye kugenda ahubwo twari turimo dutegura hamwe nawe andi maba
turi mu manama tutegura mu nama twakoze gahunda zigomba kuba bukeye bwaho dukangutse mu gitondo dusanga yagiye ariko rero nge nkavuga nti turi muri demokarasi yabikoze akurikije umutima nama we yabikoze yumva ko wenda bishobora no kuzagira akamaro nyuma yaho uretse ko twari kwifuza nanone ko kubera nk'uko dusanzwe tubikora ko byibuze komite mpuzabikorwa twabanza guhura tukaganira akatubwira ibitamushimisha tukanamusezeraho wenda kuko ntabwo yatubereye umuntu mubi Gilbert twakoranye neza hashize wenda bamwe bibwira ko RBB yatangiye umwaka ushize gusa ariko twe nka komite mpuzabikorwa uriya mushinga twabanje kuwiga twenyine noneho umwaka ushize mu kwezi kwa gatanu abariho dutumiza iriya miryango baraza turahura tubabwira umushinga twifuza ko twahuriramo kugira ngo twihe ingufu kandi n'abanyarwanda tubafashe kubona ibisubizo ku bibazo bafite ntabwo rero uriya mushinga watangijwe na mwene data Jiliberi ababivuga rwose barabeshya ntabwo ariko bimeze twabutangije turi abantu barenze umwe barenze babiri barenze batatu barenze bane barenze batanu ndetse ko hari babiri kubera impamvu zabo tugitangira tutaranahuza imiryango yose bavuze bati twebwe dufite akazi kenshi reka tureturetse ni umushinga w'abantu benshi ntabwo ari umushinga w'umuntu umwe nibutse ko mwene data niho yari akiva mu Rwanda urebye ntabwo twari tumuzi ariko twari dutangiye kumumenya kuko yavugiye ku maradiyo akanahamagara bamwe na bamwe muri twe ashaka kutumenya ashaka kumenya uko hanze byifashe noneho tuza gusanga ari umuntu twakorana umushinga wo guhuza abanyarwanda kandi twarabikoze nibutsa ko bwabaye ubwa mbere amashyirahamwe n'amashyaka ya politiki arenze 35 ahurira hamwe agakora umushinga nk'uriya tugatangira mu mucyo tumwungurana ibitekerezo dukorera ibikorwa bimwe na bimwe hamwe twandika amabarwa hamwe kera ntabwo byigeze birenza nk'imiryango itanu icumi se tuge uretse muri sosiyete sivile twari dufite icyo twita urwego nyunguranabitekerezo n'ubundi cya sosiyete sivile urwego rwa sosiyete sivile ariko ntabwo tugeze ku miryango 15 ni ukuvuga ko bya bintu twakoze mu rushinga wa RBB twatangiye mu kwezi kwa gatanu k'umwaka ushize tumaze imyaka ibiri tuwutekerezaho tuwubaka ni ingirakamaro ubungubu turi imiryango 36 kandi nk'uko mwabibonye muri biriya bagwa Gilbert rwose yabaye imfura ntabwo yavuze ngo ishyaka ryanjye rivuye muri RBB ryacyarimo naryo icyadutangaje gusa ni uko nyine yagiye atatubwiye neza uko bimeze ngo tube twa ibibazo afite tube twabyigira hamwe nanone ntabwo ibyo yavuze muri ruriya rwandiko tubyemera ashobora kuba ari uko abibona ariko twe ntabwo tubyemera abanyarwanda bamenye rwose ko RBB ni abantu bitonda ntawigeze muri RBB uhakana jenoside y'abatutsi imiryango yose igize RBB icyo kintu igihuriraho ni amateka y'u Rwanda rwacu niba hari umuntu ku giti cye waba yaravuze ijambo nishimishije biramureba ariko mu by'ukuri nta muryango n'umwe wo muri RBB kuko ni imiryango si ntabwo ari ihuriro ry'abantu ni ihuriro ry'imiryango yohereza intumwa ntabwo rero twigeze tuvuga ngo nta muryango n'umwe wigeze uvuga ngo jenoside y'abatutsi ntiyabayeho oya simvuze ko yabeshye RBB ariko wenda ashobora kuba yaranditse yihuta karamukanyerera ariko ntabwo ari uko bimeze abanyarwanda batwizere rwose ntabwo umuryango wa RBB
birinze usubira mu mateka ushaka kuyanduza cyangwa kuyapfobya ibyo ntabwo byabayo ariko nanone ntabwo muri iki kiganiro icyangombwa si ukuvuguruza mwene data kandi ntabwo tugomba kubikora ibyo yanditse n'ibyo yatekereje ariko twe tutemera kuri iyo ngingo tuvuge n'ibindi n'ibindi yavuzemo igihe kizagera wenda tubisobanurira abanyarwanda mu ruhame ubundi murabizi ko iyo tubonye iyo dufite ikintu dushaka kuvuga dukoresha ikiganiro mbwirwabanyamakuru conference de presse bakabaza ibibazo tukabasobanurira kuko ririya tangazo ni itangazo rifite uburemere ni itangazo ryaturutse mu mutwe wa mwene data Gilbert no ku mutima we buriya wenda mu minsi itaha dushobora no kuzaganira nawe tukamubwira ko hari aho yibeshye ariko niba we ari uko abyumva nanone nta wamubuza kubivuga cyangwa kubyandika ni demokarasi twebwe rero natwe muri RBB icyo nakwizeza abanyamuryango bacu muri RBB ubwa mbere abanyamuryango bacu iyo miryango yose 36 n'amashyaka ya sosiyete sivile hamwe duhuriye muri RBB nuko kuba Gilbert agiye bitadushimishije ndetse byaranatubabaje ariko ntihakagire ukeka ko ngo bizahungabanya RBB ntabwo ari byo rwose ntabwo ari byo turabimenyereye umuntu ashobora kuba yagenda cyangwa yewe na babiri batatu bakagenda ariko iriya nzu twubatse ni inzu yubakishijwe amabuye y'ubutare akomeye cyane niyo washyiramo mine cyangwa ka bombe gato ntabwo kayaturitse iriya nzu irakomeye irimo abanyarwanda bakunda igihugu cyabo irimo abanyarwanda biyemeje kuza kubaka ruriya rwego nyunguranabitekerezo ariko burya iyo abantu bungurana ibitekerezo hari naho bagira bakaba abafashanyabikorwa kuko gutekereza byo abantu bashobora gufatanya gutekereza bakungurana ibitekerezo ariko biramutse bihagarariye aho ntihabe ibikorwa bifatanywa ntacyo byaba bimaze ubwo rero abanyarwanda bizere ko mu minsi itaha intambwe n'ubundi twagombaga gutera tuzayitera Gilbert yavuye muri RBB ariko hari aho dushobora no kugera tukavuga tuti reka tugishe Gilbert inama kuri biriya bitekerezaho iki ntabwo yahindutse umwanzi wacu abashaka iteka ku gusopanya abanyarwanda ngo nuko umuntu yavuye mu muryango reka bahe bibe urwaho rwo kugira ngo abantu bangane baterane amagambo twebwe ntabwo ari uko tubifata nubwo tutakwemera ko hari utubeshyera nk'umuryango wa RBB ntabwo twe tuvangura amoko dukunda abanyarwanda bose kimwe twarabigaragaje kuva kera ntabwo ari muri iyi myaka ibiri ishize cyangwa itatu cyangwa ine tugomba kubarirwaho umunzani wacu n'umunzani w'imyaka myinshi twagaragaje ibikorwa haba muri 94 abenshi muri twe bafite uko bitwaye ndako navuga bose n'abantu b'abagabo n'abagore bazi icyabajyanye muri RBB muri iyi myaka nayo mishya yavugwa ni abantu bazi icyo bashaka bazi icyo bakora ntabwo dushobora gutekereza imishinga yagiriye abanyarwanda nabi turashaka amahoro turashaka demokarasi mu gihugu cyacu turashaka impinduka za sisiteme ikomeje guhonyora abanyarwanda sisiteme ivanguramoko ibyo turabivuga ko sisiteme ya FPR ni sisiteme yubakiye kuri apartheid icyo duharanira rero twebwe ni ukugira ngo abavandimwe bacu baborera muri prison bazirakarengane baniyitegeka bamushayidi n'abandi benshi abagiye baburira irengero rikomeza kuvuga ngo baburira irengero ariko ntabwo leta ivuga iki twarabishe cyangwa se babo bariyehuye barabura bavuge aho abo bantu bari turavugira bakarasira barengana bafunze ngo ni ukugira ngo ni ukubera gusa ko bavuze ko FPR yabiciye ababyeyi turavugira abanyarwanda benshi batakaje ababo mu ntambara 94 na mbere yaho na nyuma yaho kugeza n'uyu munsi abo mu moko yose FPR ntivangura yo yica
hari igihe yigeze kwibasira abahutu yarabica pe ibaziza ko ari abahutu ni nabyo bamwe bita genocide y'abahutu ariko ubu ikigaragara nuko FPR yica abanyarwanda b'umuko yose ihohotera abanyarwanda b'umuko yose muri imyaka ishize ndetse navuga ko yakunze kwibasira cyane abatutsi barokotse genocide ibyo byose turabivuga kandi tubihurijeho hari ibyo tutumvikanaho nanone erega n'umwana ubyaye n'umugore mushingiwe hamwe mukamara n'imyaka 50 ntabwo mwumvikana kuri byose ariko ntibituma mutana umwana wabyaye aba ari umwana wawe niyo mutakumvikana ku ngingo iri twebwe rero muri RBB naho turi kugana turajya ngo twimenyereze buhoro buhoro twimenyereze gukorana twimenyereze kubahana kubahana ntihagire bamwe bavuga ngo twebwe nitwe bazima ubwoko bwacu ni bwo bwiza ni bwo bugomba kwibukwa ni bwo bugomba kurengerwa twese tugomba kugira uruhare rumwe mu mpinduka dutegereje mu gihugu cyacu twese kandi tugomba guhabwa uburenganzira bureshya RBB mu by'ukuri naho ngaho igana ntabwo twabura se ibinyamu 36 ngo tuvuge ngo reka duciriye natwe apartheid turebe ukuntu u Rwanda rw'ejo ruzaba rurangwa n'amacakubiri noya amacakubiri yabaye arahagije yatumye abanyarwanda bashira bicwa nk'inyamaswa ntabwo rero twe ibyo tugamije nicyo gituma ibi bintu turimo uwashaka yajya avuga ati nubwo ntumvikana na bagenzi banjye ariko reka mbe ndetse nongere mutega amatwi we nashobora kuba numvise nabi ntihagire ukeka ko azi ubwenge kurusha abandi nibyo ngibyo nashaka kuvuga n'ubundi rwose nabarahira nabemeza ko kuba mugenzi wacu yasezeye ntabwo yadututse nk'abantu wenda ibyo yavuze hari abo byababaje kandi koko ahubwo ndagira ngo nsabe bagenzi bacu bo muri RBB n'abandi banyarwanda babisimbukiramo batazi ibyo aribyo ntibavuge ibitari byo ntibavugire Gilbert ibyo atavuze ntibavugire abandi ibyo batigeze bavuga cyangwa bakora ngo batinze bamwe ivanguramoko gutagondwa n'ibikino ibyo rwose byaba ari bibi twebwe turahagaze RBB ikomeye ahubwo wenda kurusha neza hashize n'umuryango utajegajega wubatse muri ya mabuye nababwiye iyo ubutare bukomeye cyane bw'intamenwa tubyumvikaneho dutyo ejo tuzaba dufite andi manama tuzakomeza kujya inama tuzakomeza kungurana ibitekerezo kugeza igihe tuzabonera ubushobozi bwo guhindura ubutegetsi buri mu gihugu cyacu hakaza ubutegetsi bushingiye bwubakiye kuri demokarasi bwubaha abanyarwanda bose bakagira uburenganzira bureshya ntihagire ukeka ko yaba afite icyarusha abandi banyarwanda nicyo twimirije imbere ibindi byose ni ugushaka kutuyobya ni ukuturangaza abishima ngo hari uwavuye muri RBB ngo RBB igiye mu kiraro cyaguye baribeshya cyane baribeshya pe baribeshya twebwe tubateze iminsi myiza yo kubaka ibiraro bihuza abanyarwanda ntabwo dushaka ibiraro bisenyuka ibyo tutumvikanaho tuzajya tugenda tubikosora buhoro buhoro mboneyeho umwanya wo kugira ngo Gilbert umuvandimwe menye ko kuba wagiye bitatugize abanzi ntabwo bitugize abanzi ibyo tutumvikanaho ibyo tutumvikanyeho wenda ejo tuzabyumvikanaho yewe n'ejo ahubwo njye nakwifuza ko wagaruka tugakomeza tugafatanya inzira muri RBB niba kandi hari n'ahandi ugiye ufite izindi nshingano zaba izaba ku giti cyawe yaba imirimo y'akazi gasanzwe nkwifurije rwose kugenda neza ariko ukajya utuzirikana ukajya utugira n'inama ukatubwira uti hariya biriya mwanditse dore ngewe uko mbibona ni gutya na gutya ntazika nta mujinya ntaki nibyo nagira ngo mvuge muvandimwe François murakoze bwana ambasaderi ariko ubwo wari urimo udusobanurira hari ikintu nifuje kubabazaho kuko nsanga aricyo kigumya kugenda gisa nkaho abanyarwanda batakibona kimwe batakivugaho kimwe hari aho bagira bakavuga cyangwa se bagira ahandi bagaceceka iki kintu
cya genocide yakorewe abatutsi byaba bikwiye ko kikorezwa abahutu bose, cyangwa se iki kintu cy'ubwicanyi bwakorewe abahutu cyane cyane ko muri mapping report ho bavuga ko nihazaboneka inkiko zifitiye ubushobozi ibishobora nabyo kuzitwa genocide yakorewe abahutu, birakwiye ko byakwikorezwa abatutsi bose? Ni ikintu agira ngo tugumya gusobanura abanyarwanda, ese genocide yakorewe abatutsi birakwiye ko ihekeshwa abahutu bose, cyangwa ubwicanyi bwakorewe abahutu bushobora ngo no kuzavamo genocide yakorewe abahutu birakwiye ko bwakwitirirwa abatutsi bose, cyane cyane ko nkeka ko nta muntu uba waragiye kuri ubwo bwicanyi atumwe n'ubwoko bwe? Oya, nanone ibyo ngibyo ni ibintu bigomba kumvikana neza. Ntabwo nabwo navuga ntabwo abo muri arabibi umunsi bantumye nguze kubavugira, nubwo ndi umuvugizi, ariko navuga ko twebwe muri arabibi icyo kintu tucyumvikanaho neza. Abakoze genocide y'abahutu, abakoze genocide y'abatutsi, abishe abatwa, abishe abapadiri n'abasenyeri gakurazo, abishe abanyarwanda ikibeho, abishe abanyarwanda muri stade ibyumba, abo bose barazwi. Abishe abanyarwanda muri Ruhengeri na Gisenyi, mu Bigogwe, Kanama n'ahandi henshi barazwi. Ahubwo tunavuga ko hari n'interahamwe zicicanye, hari interahamwe zicicanye ahubwo nazo wende zashobora kwicwa. No muri FPR kuko igisirikare nyine cya Paul Kagame nicyo kiregwa genocide yakorewe abahutu, ariko umuntu ashobora no kwemera ko no muri bose batishe abahutu, cyangwa niba baranabishe wenda bashobora kuba barabishe mu ntambara nk'uko hari uwabivuze, ariko hakaba hari abandi bari bashinzwe ku kazi ko kwica abahutu kuva mu gitondo kugera nimugoroba, abandi bashinzwe gucukura imyobo yo kubahambamo, abandi bashinzwe kubatwika muri pariki y'Akagera, abandi bashinzwe kujya kujugunya ivu ry'imirambo yatwitswe ahantu hazwi, abandi bashinzwe logistique bababwiye bati buri gitondo mujye muza mutware ibisigazwa mujye kubijugunya mu migezi hirya no hino. Ibyo birazwi, raporo zarakozwe. Abishe abantu muri Congo ababayoboraga turabazi, abasirikare bakuru bari bashinzwe ku kazi, ntabwo uyu munsi ndibuvuga amazina ariko turabazi. Umunyarwanda uzavuga ngo ntabwo azi wowe uramya abasirikare muri Congo bica impunzi z'abahutu, ubu ngubu zababeshya cyangwa zabashaka gupfukirana nyine cyangwa gukingira iki baba abo babikoze. Umuntu uzavuga ngo ntabwo azi abakoze genocide y'abatutsi, kandi iyo tuvuga ngo umuntu uvuga ngo ntabazi, si ukuvuga ngo azi amazina ya bose, ariko ni ibintu byabaye byakozweho za ankete muri prefecture na prefecture, harimo benshi bagiye barengana nanone, ariko abantu benshi bagiye bagaragara mu bwicanyi mu gitondo akaba ari ku gasozi akaba ku manywa akajya ku kandi gasozi akajya kwica abatutsi. Ibyo ni ibintu bizwi, biriya bita ko byabaye documenté. N'umwana wari ufite imyaka itanu icyo gihe ashobora kuvuga ati numvaga bavuga kanaka ko yica abantu, nk'uko mu gisirikare cya FPR abasirikare bato bato abari ba Kadogo abari ba Suriyetona abari baraza bakavuga bati kanaka niwe kasha niwe wirirwaga yica abahutu hirya no hino, kandi ku buryo bwanditse mu buryo siyantifike. Ntabwo ari ibintu Majoro Furuma ntabwo ari umusazi, agisohoka ageze mu mahanga kandi ntawe ari umufiteho umupanga ngo nutabivuga na tema cyangwa ngo ndagufunga, yaraje aricara yandikira Perezida Kagame amubwira ati dore ibintu wakoze, dore gahunda wakoze wadukoresheje, udusaba kugabanya umubare w'abahutu, ibyo bintu nimubihagarike. Ntabwo Kagame yigeze avuga ngo Furuma yamubeshyeye, n'abandi benshi rwose ibyo ntibeze, nta nubwo tugomba kubipfa kuko ni amateka. N'ubu hari benshi bo muri FPR bari abasirikare n'abatari abasirikare babivuga, ntabwo ibyo bigomba kuduteranya, birazwi.
umuntu rero uvuga ngo ntitukabivuge uwo ngo abashaka gukingira ikibaba abo bicanye ntabwo twamwemerera rwose umuntu uvuga ngo nta jenoside y'abatutsi ngo yabaye ngo ariko ngo ari ukubera umujinya ntabwo umujinya ntabwo utanga uruhushya rwo kujya kwica bashiki bacu ba mama ba data bishwa bacu ntabwo umujinya ushobora gutanga igisubizo buriya bwicanyi bwabaye ubunyamaswa bukomeye cyane inzirakarengane z'abahutu inzirakarengane z'abatutsi nk'uko mwene data yabivuze asezera yavuze ati yabivuze n'ahandi ati inzirakarengane zose zifite uburenganzira bumwe nicyo gituma tuvuga tuti ubwo zifite uburenganzira bumwe n'ubwicanyi bwababayeho nabwo bugomba kuvugwa kimwe ntihagire ibyo duhisha naho duhagaze kandi nkeka ko abanyarwanda benshi turi kumwe kuri iyo ngingo mu Rwanda abantu barabigaragaza n'ubu ngubu nubwo badashobora gutinyuka kuvuga ngo abahutu bakoreye jenoside yewe n'abatutsi bavuga bati FPR yatwiciye ababyeyi kandi turi abatutsi turi n'abacikacumu nabirabica niho ikibazo aho giherereye ni uko kuvuga ngo tuzategereze uruhushya rwa loni uruhushya rw'imiryango mpuzamahanga ubungubu abashaka kuturangaza kuko ya loni iyo loni tuvuga igizwe na za leta zinyuranye zo ku isi ntuzi icyo bita ngo akanama k'umutekano ku isi conseil de securite iriya conseil de securite n'u Rwanda usanga ruyirimo ni ukuvuga ko ushatse kuvuga ngo uzategereza ko amahanga ariyo akuvugira akababaro kawe ushatse kuvuga ko uzategereza ko abaguhekuye abakwiciye ababyeyi abakwiciye abana abakwiciye abavandimwe ngo ntegereje ko bazampa uruhushya rwo kuvuga ko banyiciye ibyo rero kwaba ari ukwibeshya kuko nta na rimwe igihe abari ku butegetsi ari nabo bakoze ibyo byaha tuvuga nta na rimwe bashobora kwemera ko bazana amapingo bayabashyire mu maboko ngo nimuze mudufunge kuko twishe abahutu ibyo ntabwo bishoboka abakoze jenoside y'abatutsi ntawigeze avuga ngo nimumfunge ngo ndizanye ngo nakoze jenoside umuntu niwe umenya akababaro ke ngo ndibaruwarirahe uwo mugani na Macron awuzi Kigali yarawuzi ubwo tuvuga ko amajoro ntabwo ararwo na bamwe twese twari aya majoro tugomba kuyavuga rero tugomba kuyabara naho kuvuga ngo jenoside ni ukubanza tugahabwa uruhushya barabeshya wavuze raporo mapinge n'abandi bakunda kwigaruka ariko burya nuko bataba bazi ko imbere ya raporo mapingi hari izindi raporo za loni nazo z'inzego zinyuranye za loni z'abashakashatsi cyangwa abantu bakoze za ankete batumwe na loni nabo bavuze ko umwicanyi FPR yakoze muri 90 mbere ya 90 na nyuma yaho ko ari jenoside bo nta nubwo bavuga ngo bigeze imbere y'inkiko baravuga bati ubu bwicanyi twabonye aha n'aha n'aha kuko bwagenze abo bigishe abo bwahitanye ababukoze ni igitekerezo bari bafite cyo kubarangiza ngo babamare cyangwa babagabanye umubare twe tuvuze ko ari jenoside izo raporo akenshi nyine kubera ko leta y'u Rwanda iyobowe na FPR yabaga ihagera yavuga ati nimutubabarire izo raporo muzibike nabo ntitwaba dushize amahanga rero cyane cyane igihe cya Clinton murabizi akavuga ati ibyo koko izo raporo ni muzibike n'abacamanza ba TPR ICTA bakavuga bati nyamara twasanze FPR yarakoze jenoside biranditse muri raporo za TPR yarakoranaga n'aba enquêteur ba TPR abarebaga ubwicanyi FPR yakoreye abahutu ibyo bintu biranditse umwaka ushize cyangwa imyaka ibiri ishize uwitwa Jigiro Vera w'umukanada yafashe izo raporo yagize imana abari bari muri izo ankete barabimuha
n'ibintu byigaragaza ko ari genocide aho ngaho rero rwose ntitugapfubusa ntabwo tugomba kwishyira mu mwanya w'abicanyi ngo duhakane ubwicanyi abagume bakorera abanyarwanda tugomba niba tutabizi tugaceceka ariko ntitubuze abiciwe ababo kubivuga no kurega ahubwo barega niyo twe twaba tutazemera tukaba twabashyigikira tukavuga tuti ntabwo tuzaza kuvuga mu mwanya wanyu ko ari genocide ariko niba mubikoze kubera ko dufite umutima wa kimuntu kubera ko dufite empathy kubera ko dufite Kinyarwanda bavuga iki ni empathy cyangwa se akababaro mufite natwe tukagiza kacu turabashyigikiye nimurege nimukurikirane iyo dosiye abagome bose bahanwe icyo cyatuma u Rwanda rw'ejo rugira amahoro naho ubundi kuvuga ngo bariya ntitubakoreho ngo bashobora kuba hari abaca ahubwo buriya oya izo ngizo uwo ni umuco mubi wo gukingira abicanyi ntabwo twabyemera kandi arabibi niyo bihagaze ntabwo tuza buri munsi ntabwo tugomba kuvuga ngo jenoside y'abahutu kuko atariyo gahunda dufite ariko kurengera ikiremwa cya muntu kurengera ubuzima bw'abanyarwanda kurengera uburenganzira bwo kurengera ubuzima bwa muntu uwo ari we wese cyane cyane umunyarwanda kuko twe dushinzwe abanyarwanda ni ikintu gikomeye n'inshingano ikomeye ntababuze abanyarwanda kwivuga ikibi ni uko twajya impaka zidafite akamaro ikibi ni uko twajya mu ntonganyi zidafite akamaro ariko turetse abaraye iryo juru bakaribara tukabatega amatwi noneho wenda n'abize amategeko bakabafasha kumenya niba koko iryo joro baraye niba haranyereraga tukavuga tugiye buriyandi ni genocide koko abantu batiriwe bajya gutongana ntabwo turara turota genocide ntabwo turara turota ariko rero abenshi duhamya ko Perezida Kagame niwe wari mukuru w'ingabo za FPR yatanze amategeko yo kurimbura abantu ibyo ngibyo turabivuga tuzabivuga wenda tuzanabigira ariko amateka agomba kwandikwa nk'uko yakagenze urakoze cyane murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney igihe twari twihaye ndabona gisa n'ikiturangiranye ariko ntabwo na twava muri iki kiganiro ntongeye kukubaza kuri politike mu karere nyuma y'ikiganiro cyakozwe na Perezida Paul Kagame havugiyemo ibintu byinshi cyane aho bagarutse mu bijyanye n'iby'imipaka aho yivugiye ati ibyo gufungura imipaka n'umubano wa Uganda byose mubyibagirwe kuko biri kure nk'ukwezi ati njyewe nzubaka umutekano ibindi byo gucuruzanya nabo n'akazi kabo niyo bagiye gukora n'imihanda izanyura Tanzania twebwe bakadusiga ku ruhande ni ukutushyira ku ruhande ariko iki ni ikintu gikomeye cyane ku Banyarwanda kubera ko badashobora kuzabaho badahahirana n'abaturanyi cyane cyane ko tubona ko niba Perezida Museveni na guverinoma yiwe bavuze bati niba mu Rwanda bafunze imipaka twebwe tugiye gukora imihanda twubake imihanda muri Congo kugira ngo dukorane ubucuruzi twubake indi mihanda izanyura muri Tanzania itunguke i Burundi twikorere ubucuruzi niba uriya mugabo we adashaka ariko ukabona ko ibi ari ibintu bizagira ingaruka ku Banyarwanda nyuma y'ikiganiro yakoranye n'itangazamakuru twaje kubona undi munyamakuru w'umufaransa yo mu France 24 abaza Museveni ku bijyanye n'umubano we na Kagame aho yavuze ati ntimugire icyo mumbaza mujye kubaza Kagame wafunze umupaka bamubajije bati se ko Kagame yaje kukuneka akoresheje Pegasus ntabwo ubona ko ari ibirego bikomeye cyane Museveni ati yatakaza umwanya ni uguta umwanya niba yirirwa akoresha amafaranga y'abanyagihugu aza kuneka Museveni n'abo dukorana umunyamakuru amubajije ati se ko yaba yaratwaye amabanga yawe Museveni ati niba ari amabanga mbonye afite mu mutwe wanjye ntabwo wayavana mu gusuma urusaku cyangwa kujya kuneka muri ya buryo bakoresha n'iki byose ariko bikwereka ko hari ikibazo kandi gikomeye aho Museveni avuga ati ntimuze kumbaza ibyo gufunga imipaka mujye kubibaza Kagame niwe wayifunze none bwana ambasaderi Jean Marie Vianney iki kibazo cy'u Rwanda no kujya mu kato
cyane cyane ko ntawe warushyize mu kato, aribwo rwishyize mu kato Kagame, ariwe wishyize mu kato. Murabona bitazashyira mu kaga Abanyarwanda, cyane cyane ko nkuko tubizi ku Rwanda aragahu gatoya kuzuye n'amazi yuzuye ikiraro, ntabwo uzatinya kubivuga. Twakagombye gutangira kugira politike nziza yorohereza Abanyarwanda kuba basohoka mu gihugu, ahubwo bakajya gushakisha ubuzima aho buri, kandi byari bitangiye gukorwa. Ugeze nko mu Uganda, hari Abanyarwanda barenga miliyoni eshatu enye eshanu, abo bose barabonye ubuzima, abenshi baratuye, afite za businesses. Ariko ukabona ko noneho iyi myitwarire ya Kagame yaba ishaka kugira ngo ishyire mu kangaratete cyangwa iteze ibibazo Abanyarwanda aho bahungiye hose, byaba no muri zo za Mozambique cyangwa za Malawi cyangwa za Namibia, za Zambia, ariko bahereye ku Bugande cyane cyane, bufitiye akamaro kanini u Rwanda, kubera ko kuva na kera kashize Abanyarwanda basuhukiraga Bugande bagiye gushaka imibereho. Iki kibazo mwakibonye mute bwana ambasaderi, ko politike mu karere tubona ukomeje gushyiramo ibihato? Ngo rero ndakuze ntabwo ndi umwana, nabonye u Rwanda rwakera igihe cy'ubwami, nabonye u Rwanda rw'igihe cya za Repubulika, uko zagiye zihererekana ebyiri, ya mbere n'iya kabiri. Yewe n'iyi ngiyi iriho narayirebye, hari ikintu giteye inkeke. Hari ubwo ibibazo utetse buriya amagambo perezida wacu avuga atekereza rubanda, niwe wica amagambo yigeze kuvuga yishongora kuri perezida nkuru nziza nyakwigendera, avuga ngo perezida ngo akagenda ngo akihisha ngo ntihagire umubona ngo ubwo se ngo yayobora ati igihugu ngo yihisha. Perezida Kagame agiye kumara umwaka n'igice atagaragara, agaragara igihe ashakiye rimwe na rimwe. Ubwanjye ntacyo bihindura, ariko burya ni ikimenyetso cy'uko hari ikibazo. Tugarutse rero ku Buganda, nanone ntabwo ari Uganda gusa, kuko mu karere hose niko bimeze. Ibyo ngibyo bivuze ko Abanyarwanda bari mu kangaratete. Hari ikiganiro nakurikiye kireba ibibazo Abanyarwanda bo ku mupaka wa Kongo n'u Rwanda bafite bahura nabyo. Icyo gihe bavugaga cyane cyane ibibera hari Kamembe na Bukavu, abacuruzi benshi b'i Kamembe ubwo twirirwa twirata ngo ubukungu bw'u Rwanda bafite ekonomi ikomeye, ngo hari amahoro, hari biki. Abacuruzi bahari i Kamembe n'abo ku Rusizi n'abahandi bagize batya mafunga amazu bacururizagamo bari mu kabagi Bukavu, nubwo Kongo ufite ibibazo, ariko bagasanga bafite amahoro yo kwicururiza no gukora akazi kabo hakurya muri Kongo, bari barahindutse nk'abashomeri kubera ibyemezo bya hato na hato byo kubabuza guhahirana n'abaturanyi babo. Muri Uganda ho rero giteye isoni cyane, kuko harimo n'ikinyoma gikomeye. Mwibuke uriya muhanda nyine uhuza u Rwanda na Uganda, bitangira kuba bitangira gucika, Perezida Kagame n'abaminisitiri be baravuze ngo mu mihanda ngo bari kuyikora yarapfuye, ngo nikira bazongera bayifungure. Abatwaraga amakamyo, abacaga hariya kururiya mupaka za Kagitumba n'ahandi, twabaza bakatubwira bati imihanda ntabwo yigeze ipfa, imihanda ni mizima, ni leta gusa idashaka ko tujya Uganda, ni leta ishaka kutwicisha inzara. Ibyo barabitubwiye abantu batuye hariya ku mupaka, nibwo batangiye kujya bavuga cyane cyane kuri za panyarod, bavuga ukuntu abapolisi n'abasirikare b'u Rwanda barasaba Uganda cyangwa Abanyarwanda bashaka kujya guhaha muri Uganda. Icyo kinyuma kigumaho bajya gusaba Angola kubahuza. None se niba ari imihanda ituma abantu badasurana batagenderana, niba ari imihanda yapfuye, ibyo wabikora biki? Niba urajya guhuza Angola ngo hahinduke iki? Biza kugaragara tawongeye kuvuga imihanda yapfuye, ariko usobanuye ko mu kiganiro Perezida Kagame yahaye abanyamakuru yabaye nk'uvuga ati ntacyo bimbwiye, ntacyo bimbwiye imihanda ikomeze ifungwe, abaturage babyicwe n'inzara,
dukomeze tugire umubano mubi n'abaturanyi bacu ba Uganda ariko ngo asigaye yaravuze ari disikuru yigeze gukora avuga ati abandi bose dufitanye umubano ati umwanzi ati umwanzi mukuru mu baturanyi bacu n'uri yaho haruguru ntatinyuka no kuvugiza izina rye n'igihugu ntatinyuka kukivuga ngo nabo ku mupaka wo haruguru yacu ukavuga uti niba atari umukino hagati ya Perezida Museveni na Perezida Kagame kuko hari n'abavuze bati bariya barakina ububyara buriya wenda hari umupango bafite w'ikintu bashaka kuzakorana ariko bakizubaza kugira ngo abantu bakeke ko mbese batumvikana kandi hari ikintu gikomeye bari gutegura hari ababivuze icyo gihe hari n'abanyekongo bigeze gushaka kubigenderaho bavuga bati mwitonde Uganda n'u Rwanda bashaka kuza gufata ariko byaje kugaragara ko atari byo impamvu rero Museveni njyewe nkeka ko afite ubwitonzi kuri iriya dosiye y'umubano hagati y'u Rwanda na Uganda n'ukuntu asubiza abanyamakuru baramubaza akabasubiza adakambije impanga nta mushira naho Perezida Kagame azanamo n'agasuzuguro gushaka kwerekana nyine ko u Rwanda ari igihugu kigihangange ko Uganda wakibyaye wabyaye ingoma ya FPR ko asigaye ari burebure ibyo ni ibintu Perezida Kagame akwiye gukosora amagambo yavugaga yishongora kuri Perezida Nkurunziza kandi wamurushaga ubupfura rwose na kure akayishyiraho akavuga ati nanjye ndihisha nanjye ndazana umwiryane hagati y'abaturage b'igihugu cyanjye n'abaturanyi reka nikubita agashyi ngaruke mu nzira yego nta nzira nziza yigeze abamo ariko ngaruke mu nzira nibura itabuza abaturage kubaho no kubana n'ibihugu by'ibituranyi biriya bintu bishobora kuzana kabutinde biriya bintu byo gushaka kujya kuneka abayobozi bo mu bindi bihugu nubwo bitavuzwe cyane ariko hano mu Bufaransa birazwi ko iriya pegazisi u Rwanda rwayikoresheje kumviriza abategetsi bo hejuru muri iki gihugu cy'u Bufaransa mu Bwongereza mu Budage pegazisi ya Kagame yarahageze n'ahandi henshi ubwo rero yibwira ko batabimenya baramureka ariko mu by'ukuri Perezida Kagame amenye ko ashatse iki kintu cyo gushaka kwigira amatsi bihugu ikintu yatangije cyo gucuruza abana b'u Rwanda ngo bagiye kurwanira amahanga kandi ibimuviramo ari inyungu zikomeye cyane z'amafaranga ibyo bintu amenye ko bizwi ntabwo ari ubugizi bwa neza gusa ngo mureka tujye gufasha aba Mozambique ngo kubera ko batewe na ba rebelle ngo ba terroriste no ni ugucuruza abasirikare b'u Rwanda abasirikare babimenye wenda nabo bafite duke bavanamo ariko mu by'ukuri ni igicu baracuruzwa twirinze kuvuga ko Perezida Kagame afite amayeri nka y'umuntu witwaga tipo yari umwirabura wo muri Zanzibar mu kinyejana cya 19 ndetse yageze no mu cya 20 tipo yari umuntu w'umutekamutwe ukomeye cyane ni umwe mu birabura bakomeye bacuruje abandi birabura cyane akaza muri Congo akajya muri biriya bihugu bindi biri ku nyanja agashimuta birabura akabashyira abazungu akabajyana muri Amerika cyangwa n'ahandi hirya no hirya tipo yageze haba igihangange abazungu bamuha amasambu muri Congo bamuha za mine yacukuraga ariko inshingano ye ari ugucuruza abirabura abazungu bakabagira ingaruzwamuheto bakabagira aba esclave bakabohereza kujya guhinga mu mirima yabo ibisheke isukari nyine n'ibindi naho tugeze Perezida Kagame nawe yabaye tipo igicuruzo afite amayeri akomeye cyane nta bintu ducuruza mu mahanga ariko ducuruza abantu igisirikare cy'u Rwanda amahanga avuga ko kizi kurwana noneho bakavuga bati niba muzi kurwana se aho kugira ngo tubahe amafaranga mwaretse namwe tukabaha akazi mukajya kuba batipotipo hirya no hino yitwa ko ari ukugarura amahoro n'umutekano ariko mu by'ukuri ari ukujya
guhungabanya Afrika, kubuza ibihugu bya Afrika amahoro cyangwa gufasha ingoma ziriya nyine za dictature kubuza abenegihugu umutekano n'ubuhumekero. Icyo kintu ndakeka ko Perezida Kagame yashatse kuba yagerageza kubikora muri Uganda, asanga noneho umwarimu we mukuru amurusha ubwenge ntacyo atakoze ushimuta Abanyarwanda mu nkambi za z'impunzi, ushimuta Abanyarwanda babaga bashaka gutanga ubuhamya ku bwicanyi bwa FPR yarabikoze kandi yarabishoboye, bariya bamutabazi bose babashimutse bavana Uganda babajyana mu Rwanda, gukurikirana bakarejya muri South Africa bakajya kubicirayo bakayumva bakabarasa. Ahubwo hari umuntu burya tutajya tuvuga, hari umuntu tutajya tuvuga ngewe rimwe na rimwe bikanambabaza, yavuga ntese bene Rutabana ko ari umwana wacu aho tuzapfa tumenye urwo yapfuye niba akiriho se nabwo ngo tubimenye, kuki tutamutabariza? Bene Rutabana ari he? Umuryango we waramubuze, ariko Abanyarwanda baracecitse wagira ngo ntabwo akiri wa muvandimwe wacu wakoranaga ndetse na bamwe mu mashyaka, kandi akaba yarabikoraga by'ubutwari. Tujye dutabariza Abanyarwanda bose, tujye dutabariza bose, niba dutabarije abo bafunze mu Rwanda tubaze n'abandi tutazi aho barengeye, kandi n'abari biremwa muntu ari n'abavandimwe abantu twari tuziranye twabaraga mu mahanga bagashimutwa birashobora kuba yaranapfuye tubimenye. Ndabwira cyane cyane imiryango iyo ikiremwa muntu, ntabwo tugomba kuvangura uwo nawe ndamuvuze kuko bigeze kujya bavuga ko yaba yarazimiriye muri Uganda. Iyo tuvuze rero ko hari abo bashimuse bakabavana Uganda bakabica, wenda nawe niko byagenze, dusabe nibura ko haba anyete rwose, tubisabe imiryango yacu isabe ko bene Rutabana tumenya aho yarengeye, niba yarazimiye, niba yarishwe tubimenye, niba akiriho afunze tubimenye, ariko tugaragaze ko dushaka kumenya ukuri, dushaka kumenya ukuri ku burenganzira bw'umuntu ufite umuryango, ufite abo bavukana, ufite umufasha umugore we n'abana. Njye hari ubwo numva binteye isoni gusa ko natwaracecetse twese no kutamenya nyine uko byagenze, ariko tubishatse twabimenya tukamuharanira nawe tukabaza irengero rye. Urakoze cyane François. Urakoze Bwana Ambassador Jean Marie Vianney, wakomoje ku kantu ntagenda rwose ntakavuzeho, aho wavuze uti Paul Kagame yigeze kubwira nyakwigendera nkuru nziza ngo umuntu ngo arihishe ngo wayoruta abantu ngo wihishe utagaragara, none icyo gihe ndibuka ko nkuru nziza nawe yamushubije amaze kumva ibyo Kagame yavuze yamuvugaho ngo arihishe ngo yayorata abantu, Nkurunziza yamusubije ati harya ubona inkende iri mu bushorishori bw'igiti ntabwo ibi bishaka nayo bishaka kugira ngo ijye ku butaka ikine n'izindi nyamaswa iri ku butaka, ariko iyo bibaye ngombwa ukayisanga mu bushorishori hejuru iba ifite menace, ifite ikirimo guhunga. None perezida wacu twaramubuze nawe imyaka igiye kuba ibiri, nawe ari mu ndake rwose yarihishe, nibyo navugaga nti buriya ngo umugabo mbwa aseka imbohe. Ndakeka kaka kanya nawe kariya ka video sinzi niba ajya kareba, ndibuze kuza gusaba muri studio Patrick kadushakire hamwe Kagame yarimo avuga ngo umugabo yarihishe ngo wayoruta abantu ngo utagaragara, none ubu ni Kagame uri mu mwobo ntagaragara uretse kuba tumubona igihe ashakiye nkuko babivuze mu dufoto mu tuvideo duto duto, ariko ntakigaragara mu baturage ngo ajye gukemura ibibazo bigiraho tubona nk'abantu nka ba Safari bagiraho bikemura ibibazo kubera yuko
ubutegetsi butagishoboye kurenganira rubanda karagaciye mu bwana ambasaderi nagira ngo mentioning ku kantu waruvuze mu rwose Patrick azi kuzaruka dushakira kare akantu ingenge nibaza niyo Kagame yafata umwanya akakumva ibyo yavuga kuri inkuru nziza aka kanya nawe tukaba tubumubona ariko bimumereye yewe njyewe rero burya niyo tuvuga ngo yaraguze kuko yaraguze ariko njyewe ku giti cyanjye ntabwo navuga ngo yaraguze kuko tekayo yijajaye akajya ahantu ashobora kuvuga ijambo wagira ngo baramundoze ku giti cyanjye iteka aramvuga bibaze kuba kenshi Kagame kabura ari gupanga ukuntu azatwica buriya wenda harimo ni no kugaragaza ibintu abarimo kuko burya Kagame hari ubwo acikwa mwibuke muri ya myaka nyine ajya kwica Patrick Karegeya yahoraga muvuga ubwo rero njyewe ku giti cyanjye si ukugira ngo ntabaze cyangwa ntabarize abanyarwanda mabwira nti murantabare ariko biragaragara ko Kagame arangwaye aramvuga cyane umuntu wapfuye ntabwo nemera ko yavuga undi bigeze hariya aracyariho ariko abari gupanga uburyo bwo kutumarira ku icumu mu by'ukuri ariko rero kandi bigaragaza nyine ko yabaye faible iyo umuntu perezida wa repubulika atangiye kujya ajya ku karubanda akajya kuvuga umuturage utagize icyo amutwaye w'impunzi wisaziye uwo musaza w'impunzi yamuretse akayobora igihugu amutwaye afite ikintu cy'icyoba nta wamenya icyo aba yikanga ariko harubanza atinya ntabaciye mu ijambo nari nirinze kubikomozaho ariko Kagame mu mutwe afitemo amazina abiri izina Paul Rusesabagina izina Jean-Marie Vianney Ndagijimana ni amazina amukorogoshora mu mutwe nkibaza nti abagabo niki bamukuriye cyangwa bamukorera gituma atumutwe kugeza ubwo kuri buri speech cyangwa buri kiganiro akoze agaruka ku izina Ndagijimana ariko binsubiza inyuma nza kwibuka ko yigeze kuvuga ngo amazi ngo yari menshi ngo ariko ngo ukugumya ngo ujugunyemo igitonyanga kirangi ngo agira ngo ahakandura ibi bintu buriya siho bayerekeza buriya nibyo nyine ni specialiste wo kwanduza ni umunyamwanda ushaka kwanduza abandi umwanda we akawubasiga ariko ari ibeshya kuko abantu bose burya abanyarwanda bazi ubwenge yego hari abemeye ibyo avuga hari abishima ariko nanone ntabwo perezida wa repubulika ni ukuri namenye ba perezida benshi reka nkubwire no muri repubulika ya mbere igihe barwanaga n'inyenzi bicika ntabwo nigeze numva perezida Kayibanda agenda ngo ajye gutaranga bukeba cyaravuga kinyenzi nyine kuko wenda ariko nabwo ntabwo yahoraga agaruka kuri ibyo yubakaga ibyo yubaka akabaye u Rwanda iyo umuntu atangiye kujajwa ari perezida wa repubulika bivuze ko ari ukujajwa buri munsi ukajajishwa amagambo nk'ari ushaka gusa utekereza kwica njyewe nagira ngo wenda uyu munsi ntitubigaruka ariko ndateganya ikiganiro kuko hari abanyarwanda benshi bakomeje kumbaza batari ko Kagame mupiki biriya avuga urabyemera ahubwo ndetse nabyemera ko nta n'urubanza ruhari ngo nyine turebane mu maso avuge uko kuri kwe ahubwo agaca hirya akareba abandi bantu wenda afatanye na b'urugendo kugira ngo rero ko abamanyagwa amusizeho amaraso mabi yamennye akareba ukuntu nanjye yasigaho n'indi myanda yose agashakisha abantu turi hamwe mu mahanga uko babigenza simbizi ariko namaze gusanga uko Kagame afashe ijambo akandagaza abanyarwanda runaka njye narebye cyane ku byanjye na Rusesabagina burya haruguru bigeze kuba ujya kubona ukabona n'abandi bantu tubana nabo babisubiyemo ku buryo bwa icyo rero njyewe nzatanga ikiganiro abanyamakuru bashaka ko twazabiganiraho bakambaza icyo bashatse cyose muri iyi minsi imbere nzitegura duhurire ahantu tubiganireho mbabwire icyo nkeka Kagame yimirije imbere icyo ahishe muri ariya magambo y'urukozasoni avuga
ndetse n'abandi abasubiye mu byo yavuze nabo bashaka bakaza nabo tukababaza ibibazo bagasobanura aho bavana gihamya cy'ibyo birirwa baririmba n'urwango usanga bafitiye umuntu Perezida Kagame agiye i Kigali imbere y'abadepite imbere y'abaminisitiri imbere y'abanyeshuri akajya buja imbere y'abaperezida b'abanyafurika akaza i Kigali Macron arahari cyangwa se amaze kugenda mu banyamakuru hashira iminsi akongera abanyarwanda bazi ubwenge bajye bavuga bati hari ikibazo yazutse ariko azutse afite umuntu umwe mu mutwe cyangwa abantu babiri nukubako hari ikibazo nukubako bamuteye impungenge cyangwa bamubuza gusinzira kandi nyamara atekereza ibitari byo nta kuko nta gisirikare dufite se ngo tube twamurasa ukuri niyo ntwaro mbi Kagame atinya abantu bajye babimenya nongere mbivuge Kagame niba dushaka kwaha abanyarwanda amahoro ukuri kose tuzi kuri we ubugome bwose yakoreye abanyarwanda ubugome akomeje kugira abanyarwanda b'amoko yose kandi nta bwoko yasize inyuma keretse ubwo atazi kubaho abapfakazi ni benshi hanze aha ngaha hari ababyeyi benshi bakubwira bati Kagame yanyiciye umugabo ese byageze bite yaramwishe gusa abana banjye basigara ku gasozi bicwa n'inzara batwirukana natwe mu nzu abandi bati ugasanga nyine ibikorwa by'ubugome bya Kagame n'ingoma ye bakoze ni byinshi cyane ikibazo rero ni uko rimwe na rimwe usanga dushaka kubihishira kandi ariyo ntwaro yamudukiza Kagame atinya ukuri cyane uzarebe yageze aho kuvuga ibyerekeye ubwicanyi aregwa ahinda imishyitsi narabibonye Kagame yageze ku byerekeye ubwicanyi aregwa ahita akaraba ku ntoki ntabwo akaraba ibiganza exactly ugasanga ari kwihonyora ibiganza impanga akayikambya bifa ko umuntu waba muri hafi ya mukubita urushyi icyo ni ukuvuga rero ko twebwe niba dushaka guhashya ingoma ibuza abanyarwanda kubaho ibuza abanyarwanda guhumeka ijya gusenyera abanyarwanda bo muri Kangundo iki ikabuza abandi no kurara mu tuzu babasenyeye umuntu bakamusenyera inzu bagafata udutafari akubaka akandi kazi gato nawe bakaza bakamusenyera nako yarashatse kwishumbusha abantu bari gufungwa muri iki gihe abicwa n'abadaso abicwa n'abariya bita ngo ni abazamu cyangwa se ni ukuntu babita abicwa n'abantu ya kombatan muri kiriya gihugu izuba riva uretse safari nyine wabaye intwari ariko kiriya gihugu kirimo ibibazo bikomeye cyane noneho rero niduhaguruke tuvuge ibyo byaha byose turega Kagame n'ingoma ye ko ntabwo ariwe ubikora byose wenyine tubishyire hanze tubimenyesha abanyarwanda ibyo batari bazi babimenye tumenyesha abanyamahanga tumenyesha abaturanyi bacu abanyekongo abauganda abatanzaniya n'abandi kuko hari byinshi batazi bicanyi yakoreye abanyarwanda nta no kujya kuvuga ngo yakoreye ubwokuntu twese ari kutwica n'ubungubu yaratwishe imiryango yacu yarayimaze tubivuge nicyo kizatuma Kagame atuma umutwe noneho ahubwo akaba yanagenda adasinyije nicyo nagira ngo ndangizeho rwose kuko ntitugatinye ukuri ku bwicanyi n'ubuhemu Kagame yakoreye abanyarwanda biraje kuba ngo amajyambere ni ikinyoma gikomeye cy'amajyambere yayo nta majyambere nta majyambere Kagame abakimuririmba bibwira ko ngo atekereza umunezero cyangwa imibereho myiza y'abanyarwanda baribeshya nicyo gituma usanga na bariya abana b'abanyamakuru shimira rwose pe bariya bafite za sheni YouTube bavuga ukuri cyangwa se batabariza rubanda ntabwo bibagirwa kuvuga ngo his excellency umubyeyi wacu w'abanyarwanda kandi nibyo koko batabikoze bararahise kiriya gihugu si icyabo cyabaye icyatumye tujye tubumva iyo babaye nk'abahakwa gato bavuga bati Perezida Kagame SPL n'ababyeyi ariko icyangombwa ni uko batabariza abaturage turabyumva burya ntabwo ntidukeneye abantu bigira
ntabwo dukeneye abitanga uburyo bibatwara ubuzima tuba tucyakeneye ntabwo bagomba rwose kwiyahura ngo ni ukugira ngo babohoze igihugu igihe kizagera cyo kukibohoza batiyahuye kuko abatinyuka kuriya ni nka zahabu yacu ni diyama yacu turabakeneye nyaboneka ntimukigire ba martir kuko muzaba ba martir abandi basigare baririmba abanyarwanda ntabwo ari kimwe n'abatunisiya abanyarwanda si kimwe n'aba egyptien nimukomeze muvuge ukuri buhoro buhoro ariko mutiteje bakabutindi rwose turabashyigikiye ariko muramenye ntimugashake kwigira ibyihebe ngo babamarire ku icumu kandi tukibakeneye murakoze cyane muri intwari murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney mu gusoza nagira ngo nimba hari ijambo mwifuza kuba mwageza ku banyarwanda mbere yuko dusoza iki kiganiro kuba mwafata umwanya mukagira icyo mutugezaho murakoze François nubwo untumira ntaje mvugira arabidi ni kuvuga rwa rwego nyunguranabitekerezo igizwe n'imiryango 36 amashyaka ya politiki na sosiyete sivile ariko kubera ko wabimbajije naryaswe ngira icyo mbivugaho kandi ubundi bitari biteganyijwe nanone reka nkomerezeho mbi ubwo nabivuze mbivuge nyine mbwire bagenzi banjye duhuriye muri RBB ko ibyandikwa hanze cyangwa ibivugwa ku maradiyo y'abantu batazi dosiye ya RBB uko yatangiye batagomba kwitaho igihe cyinshi nitwe tuzi icyo dushaka nitwe twizi kandi rero n'ejo bundi bamwe muri twe bazasezera twe tugomba kongera umurava ahubwo kugira ngo RBB ibe ryabuye ry'ubutare navuze cya kiraro tugikomeza ikiraro tuvuga si ukubaka ibiraro byo gucishaho amamodoka n'abanyarwanda bazaba babicaho kugira ngo basabane nicyo gituma nyine abanyarwanda bagomba tugomba kubitaho tukabaha agaciro bose kamwe kandi nizeye ko kuba umwe muri twe kandi wari mu buyobozi yagiye bitabatera kwibaza byinshi dukomeze aho tugeze dukomeze dufatanye dukomeze tugirane icyizere ntihakagire abantu bashaka kutuzanamo ngo abahutu n'abatutsi bo muri RBB ngo bari kuryana abo ngabo babikora ni ababyifuza ababivuga ni uko babyifuza ariko kugeza ubu ntabwo ariko bimeze kandi ntabwo biteze kuzagenda ahubwo ikindi wenda kizakorwa mu minsi iri imbere ni uko rwose n'abatari muri RBB ariko bafite izindi nshingano bakora kandi zigaragaza ko zifite akamaro zifite n'agaciro abantu twumva ibintu kimwe n'ubwo tutari hamwe mu muryango umwe w'urwego nyunguranabitekerezo nabo buriya dushobora kuzubaka ibiraro bibagana cyangwa nabo bakabyubaka bakadusanga si ukuvuga ko twaba dukorera hamwe ariko tukagira ibintu duhuriza hamwe tukagira ibikorwa twafatanya kugira ngo ukuri ku byabaye mu Rwanda kumenyekane abashaka ko ukuri kutamenyekana abashaka guhisha ukuri bakabura aho baduca abahutu n'abatutsi abatwa n'abandi bo mu moko anyuranye kuko burya hari abantu bafite amoko abiri muri kiriya gihugu twese hamwe tukavuga tuti tuvuge tubare rya juru twaraye tubare ijoro turara muri iki gihe ariko tuganisha heza aho kubana aho kugira ngo tubeho dutungana kandi niyo tujya impaka tukamenya ko uyu muntu avuze ubona afite umurego wenda avuga ibyo udatekereza ntabwo bigomba kuba intandaro yo gutongana cyangwa gutukana cyangwa kwangana niko muri demokarasi bigenda iyo urebye ukuntu muri parlement mu nteko nshingamategeko y'ubwongereza niho navuga niho nahera iyo bavuga kandi n'abantu b'abademokarasi cyane wagira ngo bagiye kurwana ariko buri muntu akavuga ukuri kwe abafaransa barajejeka ntabwo bazi kujya impaka ariko iyo urebye muri parlement y'ubwongereza ukuntu baba tungana agatoki bavuga cyane wagira ngo byacitse nyamara ntacyo baba barasohoka bakajya gufata kafe hirya agasabana akaba abavandimwe
itegeko rigatorwa rigakurikizwa rigashyirwa mu bikorwa bwacyakazi rindi tegeko niba ryumvikanaho ariko bakagera bakabyumvikanaho nibyo bamwe bita za consensus byaba ngombwa ko habitora bigatora nta itora ntawe ibintu bigomba gutuma abantu bashyamirana tugomba kumenyera demokarasi buhoro buhoro tugomba kumenyera demokarasi buhoro buhoro ntihagira abantu batwivangamo bashaka kuduteranya cyangwa kuduca intege naho narangiza rwose mbwira abanyamuryango ba RBB abanyamuryango ba société civile batari muri RBB cyangwa n'amashyaka ya société n'amashyaka nako ya politiki atari muri RBB ko twese turi mu nzira imwe kandi ko twaba mu rwego rumwe cyangwa twaba dufite inshingano zidahuje icyo duhuriyeho ni uko twese twifuriza abanyarwanda imibereho myiza ni uko twifuriza abanyarwanda uburenganzira mu gihugu cyabo yaba byo kubambura amasambu bigahagarara byo kwica abantu hirya no hino bigahagarara gufunga abanyarwanda nta mpamvu bigahagarara kubeshyerana abanyarwanda umuntu yavuga ati ngira ishyaka rya politiki bati uri umusambanyi wafashe umwana ku ngufu mbere yari umunyacyubahiro bamwubahiriza ariko bamenye ko agiye gushyiraho ishyaka rigahuje na FPR bati wakoze icyaha kinini ubundi bati wowe uri igisambo kubera gusa ko ugaragaje ukuri ku buhemu n'ubugome n'ubwicanyi birimo ba FPR icyo kintu tumenye ko twese tugihuriyeho uzibeshya ngo we bazamurebera iki ari ibeshya ntabwo FPR ishobora kwemera ngo uriya aradutuka ariko ngo akanatuvuga neza uriya twese turi hamwe niba utari muri FPR ukaba waratekereje gufata indi nzira yo guhindura politiki yo mu Rwanda kugira ngo FPR ifatanye n'abandi kuyobora igihugu ko ntabwo ari cyayo nawe bakubonye bagutikura nicyo gituma rero tugomba guherekeranya tukaganira mu mucyo nta ntonganya ntaki iyo niryo jambo narangirizaho rwose tukava mu byo kwirirwa duteza abantu duterana urubwa abantu bagakorana bagakora agaco ko kujya gusebya kanaka izi ngizi ni ibintu bishaje twebwe nta ibyo twarabirenze ntabwo dushaka kujya dusebanya yewe niyo washaka kubavuguruza ushobora kubavuguruza mu mategeko ukababana barega mu rukiko aho kujya gusebanya nkabanjye ko abashumba bo mu bwo ntabwo basebanya nabo ntabwo batukana ni abakera tuba tuvuga ariko twirinde ingeso yo gusebanya yo gutukana yo kubeshyerana yo mbese gukurikiza umuco mubi Paul Kagame yazanye mu gihugu cyacu murakoze cyane Francois ndashimiye rwose ikiganiro mwantumiyemo ndabashimira kuko ibiganiro byanyu biba biri mu mucyo nicyo cya mbere nicyo gituma nkunda kuza iyo muntumiye ndabumvira nkaza tukaganira mu mucyo mukampa umwanya nkaguha ibyo ntekereza ntabwo muramfukirana ngo ntuvuge biriya murakoze cyane murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney twongere tubashimire kandi mu izina rya radio ubumwe nk'uko bisanzwe iki kiganiro mwari mwagiteguriye kandi mukigezwaho nanjye Francois mutuye mu ngo fatanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma ibiganiro bya radio ubumwe ni akadashira naho utaha murakoze Ni ngani ni ngani ni ngani
nitinya no kwambura Oh, yeah.